Deka tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Uyu munsi turi tariki 8 ukwezi n'ukwa kabiri umwaka n'2024. Nshuti zacu, icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi. Ntibitworoheye kuba twabagezaho ikiganiro cy'amashusho gusa twiyaranjije, turimo turiyaranja kugira ngo tubagezeho ikiganiro cy'amajwi tubabwira uko ibintu byifashe muri iki gitondo. Gusa umuntu yabonye mu gitondo ra twabyukiye mu kibaya gihuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ikibaya kiri muri teritwari ya Nyiragongo, abenshi bazi nk'ikibaya cya Kibumba nubwo Kibumba iri kure yacyo. Muri iki kibaya rero kuva mu masaa 9 za mu gitondo habyukiye imirwano ikarishye cyane ihanganishije M23 ndetse n'ingabo za FRDC zifatanyije n'ibindi bihugu birimo SADC. Iyi SADC ikaba irimo Tanzania, irimo Afurika y'Epfo, ikaba irimo n'ingabo za Malawi. Izikunda kuvugwa cyane ni ingabo za Afurika y'Epfo n'iza Tanzania. Muri iki kibaya rero ahagana saa 9 mu by'ukuri habyukiye intambara bivugwa yuko yatangijwe n'abarwanyi ba FRDC, ingabo z'igihugu cya Congo FRDC, aho bagize batya bakava mu birindiro byabo. Ndaruzi ko ubwo tuhaheruka twabonaga ubwo tuhaheruka twahageze hari ibirindiro bike bya FRDC, yewe wabonaga n'amashitingi atari menshi cyane, ariko uyu munsi twagiye tubona hano hari amashitingi menshi cyane ndetse bakaba baregeye imbere. Muri uko kwegera imbere rero murabyibuka yuko igihe ingabo za EAC zavaga muri aka gace, abasirikari ba Congo cyangwa se FRDC bahise begera imbere ku gasozi ka Kanyamahoro. Agasozi ka Kanyamahoro M23 yigeze kageraho, irangije ingabo za EAC zisaba gusubira inyuma, hahita hajya abasirikari mu buryo butunguranye, hahita hajya abasirikari ba FRDC. Barangije ubwo ni ukuvuga ngo abo basirikari ba FRDC bahise bafata agasozi ka Kanyamahoro. Kuri ubu kuzuye ikintu bita amashitingi yabo. Iyi mirwano rero yatangiye ite? Iyi mirwano abasirikari bavuye muri aka gace hafi ya Kanyamahoro barakugendera, ba FRDC baza bakikiye umupaka uhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Bakikira umupaka barakomeza baragenda kubaza aka gace bagiye bashakaga kugira ngo bagere ku gasozi ka Nyundo. Ubwo bageraga rero aharinganiye n'umupaka wa Kabuhanga ku ruhande rw'u Rwanda, ubwo M23 yari imaze kubabura, ariho baje bikinga. Nyuma icyaje gukurikiraho nuko babaye nk'abari ku mupaka barongera basubira hirya mu birindiro bya M23 ateganye n'umusozi witwa Nyundo, abenshi bahita kuri 4 antenne batari 3 antenne ya Kibumba. Ubwo abarwanyi ba M23 rero baje gusa nk'aba babuze, murabyumva byari nijoro. Noneho ikintu cyaje gukurikiraho nuko muri iryo joro aba barwanyi bagize bate batangiye kurasa ku mutwe wa M23 kugira ngo byibuze bawutsinsure. Hari strategi nziza ku ngabo za FRDC, gusa M23 yaje kubimenya,
irabirukankana bararwana bararwana bararwana, baza kubakura muri aka gace kegereye Nyundo barabamanura. Denako intambara yagendaga icumi amasaha, baragenda baza kugera nanone hafi hakuna ya Kanyamahoro. Twebwe rero ubwo twageraga muri aka gace intambara irimo irabera imbere ya Kanyamahoro, mu gihe FRDC yari isanzwe iba Kanyamahoro. Ubu rero Kanyamahoro irubatswe cyane, irubatswe iriho ibirindiro bikomeye cyane. Urebye kugeza aya masaha saa tanu n'iminota makumyabiri hariya muri kariya gace, haracyari intambara ikomeye iri kumvikanamo amasasu mato mato, ikumvikanamo izi mbunda za 12 machine gun na za SM cyangwa se Karachenikov cyangwa se AK 47. Kugeza amagingo aya ngaya rero intambara ikaba igikomeje muri aka gace k'ikibaya cya Kibumba. Aka gace k'ikibaya cya Kibumba tubabwire yuko mu by'ukuri hegereye umujyi wa Goma cyane, dore ko kuva aho bita mu Manigi kugera ahangaha duhagaze muri iki kibaya bitari bidasaba amasaha abiri cyangwa se ni amasaha abiri n'amaguru. Ubaza ibirometero rero akaba ari nk'ibirometero bigera muri 18. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi. Ubu rero na Mabombe mu gitondo nibwo yatangiye aravuga, yaraswaga n'abarwanyi ba FRDC. Gusa mu masaha moya ayo Mabombe yahise ahagarara. Kugeza amagingo aya ngaya rero hari gukora imbunda ntoya, harimo 12 machine gun n'izi mbunda ntoya za Karachenikov ndetse n'izindi ntoya zagiye zigurirwa mu bihugu bitandukanye. Kugeza amagingo aya ngaya rero ahantu bita Kanyamahoro hari imbunda, inyuma yaho hari imbunda, ruguru yaho hari imbunda, hakuno yaho hari imbunda. Izo zose ziri kurasira rimwe zerekeza mu cyerekezo cya Kibumba. Naho ku ruhande rw'abarwanyi ba M23 nabo aho bita hafi ya za Nyundo, ndimo ndahumva imbunda inakarishye cyane. Wakubita hirya za hafi ya za Bizuru nabo ndimo ndahumva imbunda ikarishye cyane. Ubwo rero bakujya bacishamo bakarwana, ubundi agakora izo mbunda zikomakomeye. Kugeza amagingo ya situation ya hangaha mu kibaya nuko ihagaze. Gusa urebye aho abarwanyi ba FRDC bari bageze kugeza amagingo aya ngaya M23 isa nkaho iri kugenda ibasubiza inyuma mu buryo bugaragara, kuko ubwo twageraga aha ngaha wumvaga yuko amasasu yavugeraga hafi ya antene, ariko ubu ngubu bakaba bamaze kubajyana kari kuvugira hafi y'agasozi ka Kanyamahoro. Reka tunyarukire n'ahandi Isake, naho reka tuhagere kugeza mu magingo aya. M23 yasubiye inyuma mu by'ukuri, ku buryo ubungubu umujyi w'Isake FRDC isa nkaho yawusubiyemo igice kinini, dore ko igice gitoya aricyo bari gutinya kwinjiramo, kubera ko M23 iri muririya misozi ya Isake. Ni ukuvuga ngo ku munsi w'ejo M23 yari yamaze kugera muri Isake nta basirikare ba FRDC bakiyirimo. Kugeza amagingo aya ngaya rero iyo ikaba yasubiye inyuma, kugeza ubu bari kujya barwana akanya gato bakongera bakarekera, bakongera bakarwana akanya gato bakongera bakarekera. Gusa igihe hari icyo bita sharing yo irahari nyinshi cyane, dore ko amabomba ari guturuka ku Mugunga akagira ate akajya muri bakayarasa muri biriya bice. M23 ifitemo ibirindiro birimo turiya dusozi, birimo za Karuba, za Muremure, hose barimo bararasayo amabombe menshi.
kugeza amagingo aya ngaya rero ngayo nguko M23 n'abarwanyi ba FARDC gusaba bitazakinga iyo hirya hafi ya za Kalenga cyangwa se mu misozi ya Mugando aho ngaho naho bari kujya bacishamo bakarwana gusaho urebye strategy ihari biragoranye kuba M23 inda yapfa gutsinsura bari ku musozi wa Mugando biragoye cyane ariko mu byukuri turacyategereje kugira ngo turebe ibyo mirwano naho biri bwerekeze abasirikari babwiwe kwitaba aho bita mu bambiro kugeza amagingo aya ngaya mu kanya nibwo bari bari muri stade hariya basabwe mu itangazo bavuga yuko ariho bagomba guhurira bagakora icyo bita parade cyangwa sparade ya kanya gato bakajyanwa mu bubambiro kugeza amagingo yanga rero ntibaragezwe mu bubambiro ni mu gihe benshi bategereje kureba icyo abasirikare bajya gukora mu bubambiro dore ko harimo abari bari mu mujyi wa Goma batorotse urugamba harimo abari dispo cyangwa se batagira imirimo n'abandi gusa abavuga yuko abumbwo ku bw'abatutsi bashobora kubahurira n'ikibazo bitewe n'uko mu rugamba ruri hariya barwitiriye ubwoko bw'abatutsi ariko nako babita ngo na M23 nyamara siko biri M23 irimo amoko atandukanye kugeza amagingo yangaya rero ngayo nguko ibihagaze ni gutyo bihagaze ahangaha ku rasaniro cyangwa se kuri ground cyangwa kuri frontline y'urugamba rero no kuvuga ngo turakomeza kugenda tuyabakurikiranira aya makuru uko aza kuza kugenda ari nako tunabashimira icyo usabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi.